Agasozi k'ibyiza Nyirangarama, nawe uzaze urebe, unezerwe, ubwire abandi ku gasozi k'ibyiza Nyirangarama, nawe uzaze usome ku gashya, unezerwe, ubwire abandi. Nkunda akarabo kwa Sina Gerard, papa yarakanguriye. Sina Gerard ni umugabo mwiza ukunda abana. Nkunda vi y'agashira kwa Sina Gerard, kandi Sina Gerard ni umugabo ukunda abana. Nkunda urwibutso rwo kwa Sina Gerard. Sina Gerard ni umugabo mwiza ukunda abana. Sina Gerard turamukunda, ibikorwa bye byongere ku isi yose. Wize. Karame pa. Ushaka iki mwana we? Sakazi. Jiye kwande? Kwa Sina Gerard kuri Nyirangarama. None se Sina uramuzi? Ya. Ngo nari namubona, bariko baramumbwira twagiye kugura yaje. Ego mana, none se numubona uzamubwira iki? Nimubona nzamusuhuza, umubwire amena nimero ya telefone, nzajya muhamagara mubwire amezi. None se hari ibindi bintu waba uzi biba kwa Sina Gerard? Nyuma y'ikibazo izindi na poroduwi iy'akarabo. Poroduwi y'akarabo? Yego, n'akarabo k'abana n'umugati. Umugati witwa ngo iki? Umugati mwiza uryoha na pekupe. Pekupe? Mama wese yanguriye pekupe. None se ikintu cyitwa urwibutso urakizi? Urwibutso sini sindi sindazi. Nzagushakira nomero ya Sina, uzajya umuhamagara muvugane. Yego, ndanamushaka cyane, muzayo nzaza ndanjya no kumubwira nigisha siporo. Nzakujyana no kwiga ku kigo cye. Yego, uzi ukuntu bambwiye ngo ku kigo cye ni heza, kuko nshaka kuzagerayo rimwe. Rimwe? Nshaka kuzagerayo rimwe nkareba ukuntu hanyweye. None se barakubajije bakubwiye ko hitwa ngo iki? Ntabwo bambwiye, ahubwo nshaka kubibaza Sina Gerard. Yitwa College Fondation Sina Gerard. Iki? College Fondation Sina Gerard, ngasubiramo. Ngo? College Fondation Sina Gerard. Koleje Sindisiyo Sina Gerard. College Fondation Sina Gerard. Koleje Sindisiyo Sina Gerard. Fondation. Fondasiyo. Fondation Sina Gerard. Ndabimenya. Fondasiyo Sina Gerard. Nzakujyana kwigayo. Yego, nanjye ndabishaka. Maze twariye n'akawanga papa yaguze. Nzakujyanayo Kandi mubonane. yarambwiye papa ngo nako kwa Sina Gerard akawanga. Nzakujyanayo mubonane. Iyi tubonane. Sawa. Eh.